Alô! Vreau cu 10 ani. Wakoze cyane. Abanyabuzare ba Kicumbi muryaho mugumire. Nabasima munonga kwija muri benji mwakora cha munonga. Mwakora munonga. Mwe bare munonga. Mwakoze cyane. Aba Gicumbi rero, aba Rulindo, aba Burera, n'abandi muri hano, ndabashuhuje cyane kandi abashimiye kuba mwaje hano muri benshi. N'abakure hari inyuma muramyumva, turumvikana. Ndishimye cyane kubona uyu mwanya wo kuza ngo duhure tubonane turamukanye twishime nyuma yabyo hari umurimo wo gutora itariki 15 n'ejo bundi Uko muzatora ndabyizeye. Ndabesiga munonga. Nibyo. Hanyuma rero ayo matora icyo avuze ni ugukomeza urugendo dusanzwemo kumara imyaka ibaye 30 yo kongera gusana kubaka bundi bushya igihugu cyacu sibyo Dwos. Chane. Kwibaka rero bihera ku mutekano. Umutekano tukirinda tukarinda ibyo twubaka tukarinda abacu birumvikana rero ikiba gisigaye ni amajyambere Amajyambere nayo
ashingira ku bitekerezo bizima bijyanye n'imiyoborere mizima itagira umuntu n'umwe isiga inyuma. Muri politike ya FPR n'inzego n'imitwe yindi ya politike dufatanije ntawe dusiga inyuma, kandi duhamagarira wese kwitabira ibikorwa bimuteza imbere, ariko twese hamwe biduteza imbere nk'igihugu. Ubukene, ubujiji, indwara, ibyo byajyanye n'abariya bagiye. Abari barangije igihugu na mbere hose imyaka myinshi, abo bajyanye nabyo twe turi bashya, ndababona benshi hano muri bato. Ibyo dukwiye kwikorera, dukwiye gukorera igihugu cyacu bitandukanye na biriya, kandi n'ibyo navugaga bihera kuri buri wese, bihera ku mutekano, bihera ku miyoborere myiza, bihera kutagira usigara inyuma. Hanyuma natwe amajyambere abe nk'ay'abandi, muzi bose bayavanye hehe kubera ibikorwa byiza bakora, kugira ngo muriteguye nyabyo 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 koko. Murakoze cyane. Aha rero Gicumbi twarahabaye, nubwo mfite icyaha cyo kuba ntaheruka kubasura, naherukaga hashize iminsi, ariko nagarutse nasanze ibyo twasezeranye ubwo mperuka aha mwarabyujuje. Umujyi murawubaka, batubwiye ko mworora, muhinga ndetse bya kijyambere, ariko reka mbabwire ibyiza kurusha inshuro nyinshi ibyo tugezeho biri imbere. Niho tugana, niho tujya, turacyari kumwe rwose, turi kumwe. Amajyambere twifuza turayakoza imitwe y'intoki. Biturutse mu mikorere,
biturutse mu mbaraga biturutse mu bwenge n'ubumenyi mwebwe mufite cyane cyane nk'abantu batoya Intare intare kandi zihora ari intare Ntabwo uzibona uyu munsi cyangwa uzumva ngo ejo wasubirayo ugasanga zabaye impyisi Oya Sibyo Niyo mpamvu mvuga ko ibyo twasezeraniye hano ubushize nasanze nk'intare mwarabikoze uko twabyumvikanye ndetse no kongeraho ibindi byinshi Alphonsine Mukarwego hano yatubwiye amakuru menshi ndagira ngo mubwire ngo ababyeyi wavugiye ubabwire ko indamutso wayingejejeho kandi nanjye ndabahobeye cyane murakoze Ntabwo muzagira icyo mutuburana. Mwakoze cyane. Nyuma iriya tariki y'igipfunsi Nigikumwe ku gipfunsi byavuzwe byanatumiwe ariko nzaza twishime ndabizeye rwose igihango mwavuze dufitanye kiracyari cya kindi maze rero mugire ubuzima bwiza mugire amahoro y'Imana ahasigaye ibyo byose tubivanemo imbaraga dukora akazi keza akazi kaduteza imbere bityo ahasigaye twagarukiraho ibintu bigarukira nyine mwakoze cyane